Ariko kubera ko bahora kumbwira ngo tuzabonane niyo mpamvu nafashe ku cyemezo cyo kuza kugira tuganirire hano. Aho wanga Saint Valentin gute? Erega biriya ni umuntu uriya ngo Saint Valentin bisobanura mutagatifu Valentin. Yose ibyo ni ibyo ni Saint Valentin ni umunsi washyizweho na mutagatifu Valentin arawiyitirira. Namwe rero uzi ibyaha biba mw'uwo munsi. Abakobwa bagaramye barimo baraterwa inda, abanyeshuri bataye ibigo, nimugoroba abagabo bararya inshyi, abasore barakubitwa n'abakobwa ngo babaciye inyuma, za sida zatongoye hejuru y'uwo munsi, mwe mwiyambaza buri munsi mukamamaza umuntu wapfuye kera imyaka n'imyaka. Cyo ntagarutse bishatse kuvuga. Nicyo nicyo nkubwira nge ndakubwira. Ariko nabo bakwiye kwizihiza. Ntushaka kubasa ibyo. Nisubiziza mwe ibiki wakizije so na nyoko cyangwa Imana yawe. Cheri, reka nkubwire. Ubura nakarabo basi. Ndabose hakira hano ntiyari hakira hashari bitara hanga nako ndakemera rwose ntacyo nakwima ariko ibyo byo kuvuga ngo siye barandi uyu munsi basohokanye bari akabrushete banwe yagafanta si ibyo ngibyo navuze umugabo uri buze gutaha dacyuye indabo n'amanda azi umugore aramuri ginki ubwo nange uraje ntagurize ngo ntagiye wagwaye n'iryo ari ntajya ngo hasi n'ese ngiye basi nta kibazo nubwo wantere Ya Sefrant. Ya Sefrant nta kibazo. Atatu mwita Frantina. Ibaze rwose. Ubwo subwo bikamarira iki kwiyitirira izina ry'umundi munsi. Cheri. Ngiye byo ntacyo byamarira rwose. Nuko ukomanda gukunda kandi urabizi. Ndabizi ko nkunda nanjye ndagukunda. Ariko ibyo kuzuza kumbwira ngo se. Ariko ngo yareka nkubwire ntubizi nanjye ndakwemera. Nuko ukomanda gukunda. Nuko ajye ugira ikibazo. Niko ndabera. Ni wowe? Nu, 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 nu,